gihagaze tubwire amahirwe y'igikombe uze no kutubwira n'ibyago byo kumanuka uyu munsi bifitwe nahe makipe yego amahirwe y'igikombe ku gikombe cya shampiyona ubu kuko tuvuga yo mu Rwanda cyane cyane nubwo ikipe ya mbere yo mu Rwanda itatwara igikombe ariko kandi izasohokera igihugu mu gihe kandi ikipe yo mu Rwanda nanone kuko hariho Peace Cup nirangira hakaboneka ikipe ya mbere niba APR yigize amahirwe yo gutwara ibikombe byose iya kabiri muri shampiyona barabyemeje n'izahita isohokera igihugu ikurikiye APR mu by'ukuri ku gikombe nubwo twa tugihaye APR reka turebe imibare uko itubwira imibare iratubwira ko APR ifite amanota 52 iyo Sport yikurikiye ifite 48 ubwo harimo difference cyangwa se kinyuranyo cy'amanota 8 ni menshi amanota 8 rero imikino hafi 3 amanota 8 rero turebe imikino isigaye kugira ngo APR ikomeze irinde kino gikombe ifite Mukura FC Mukura yatsinze ari Mereki yo muri Sudani igitungurana nayo igitungurana ubwo ayo manota tuvuge ko yenda banganya cyangwa se banatsindwa ifite nanone kuzahura na Al Hilal nanone kandi iya mbere ku rutonde rwa shampiyona ubwo tuvuge ko yenda ayo manota 6 agiye hagasigara ariko Rayon Sport ikabatsinza amanota yayo n'ubundi ikabatsinza amakipe yayo bari kumwe bari bazahura dore ko amakipe nubwo bafite bazahura yadakomeye cyane noneho izahura na APR nanone kuri derby harimo ubwo hasigaye mwabiri mu gihe Rayon Sport yabatsinze imikino yayo bakazaba kuri APR hasiga amanota 2 nanone bya bisaba ko Rayon Sport yitsindira APR igikombe iracyashoboka ariko ni imibare igoye ubwo Rayon Sport nyine turimo turabihanganisha ariko tubabwira ngo ntibacike intege igikombe kiracyahari Nshuti bakunze umushinga TV turabasuhuje uyu ni wa mwanya mwiza tubagezaho ibiganiro bitandukanye n'amakuru asesenguye muri uyu mwanya muri kumwe na Ndamukunda Jean Pierre hamwe na mugenzi wanjye na Hakirutimana Vincent murakoze cyane uyu munsi rero tuje tugira ngo tuganirire abakunzi bacu tuje mu myidagaduro nibyo koko ndamukunda imyidagaduro nayo irakenewe tumaze iminsi tusesengura ibiganiro bitandukanye tuza mu makuru y'intambara tuvuga amakuru yo hirya no hino ariko twongeye tuza noneho kugira ngo tuganize abadukurikiye mu myidagaduro aho tugaruka cyane cyane ku mupira w'amaguru aho turi burebe ibivugwa mu Rwanda muri shampiyona y'ikiciro cya mbere turaza no kunyarukira hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda turebe ibivugwa cyane cyane ku mugabane w'Uburayi amakuru arashyushye nyakubahwa Vincent nibyo kuko bwandamukunda amakuru y'imikino abakenewe cyane cyane kuko yitwa nyine imyidagaduro iyo abantu bidagadura harimo siporo harimo imikino itandukanye ariko uyu munsi tubazaniye agaseke k'amakuru y'imikino cyangwa se twavuga umupira w'amaguru apana basket n'ibindi nabyo tuzagira igihe cyabyo bise shampiyona y'ikiciro cya mbere mu mupira w'amaguru mu Rwanda igeza ahakomeye aho ibigugu cyangwa se amakipe y'ibigugu ari gutungurana twibutsa abadukurikiye yuko aho shampiyona igeze turi kubona amakurusi abiri ikurusi igana ku gikombe na kurusige irimo igana mu kwigubotora kumanurwa mu cyiciro cya kabiri bigeza hakomeye bwana mukunda amakurusi nubwo turimo tuyavuga ni amakurusi akaba n'amakorose kandi iyo urebye ukuntu kugira ngo igikombe gitwarwe birasaba imbaraga nyinshi ariko kandi amahirwe ahari nuko Rayon Sport yabaye nk'iyatsikiye ikagaragaza intege nkeya ariko hasi hariya kuhazamuka ku makipe ari inyuma ako vese uvuze ngo amahirwe ahari nuko Rayon Sport yatsikiye abakunzi bagikundira umushobora kutabyumva kimwe muza amahirwe kuri APR muza amahirwe kuri APR niba ngo abakunzi ba APR urumva n'abafana ba APR amahirwe ahari nuko nyine Rayon Sport yatsikiye
iyo ataza gutsikira ubu ngubu APR nayo yagakwiye kuba iri mu mazi abiri ku gikombe cyane cyane nyuma yo gutsikirira Rubavu iyo mukeba wayo w'ibihe byose siporo nayo itaza gutsikira uyu munsi wa mugani habavuga ibindi. Reka rero twe gukomeza kwicisha abadukurikiye amatsiko, tubwire mu by'ukuri shampiyona mu cyiciro cya mbere igeze he, amakuru ashyushye ariko yivugwamo na yahe, ni ibiki biri kuba, ni ibiki dukwiye kugezaho abadukurikiye muri uyu mwanya. Mu by'ukuri turi ku munsi wa 27 waratangiye muri iki cyumweru gishize, kandi ni umunsi wagaragayemo ibintu bikomeye kandi bidasanzwe. Wari ukivuga aya makipe akomeye abiri Rayon Sports na APR, ntabwo iyo zigiye i Rubavu zigira amahoro. Iyo zigiye Rubavu imwe iratsikira iyindi kayiseka, bwa kindi gatsikira bakavuga ngo wango nuko byari bimeze. Mu by'ukuri aya makipe Rwanda mukunda iyo tuyarebye mu ndorerwamo y'ubukeba, ariko kandi nayo agirira ibyago i Rubavu. Ikipe y'umweru n'umutuku Etincelle ikomeje kuriza mu makipe y'ibigugu, irimo yateza impanuka ikomeye cyane, zose zatsikiriye Rubavu. Na Rutsiro nuko byagenze. Rutsiro rwose ikipe ya Scovia nayo rwose ntabwo ubushize turi hano twaravuga ngo ikipe ya Scovia Resport yayitsinda. Uravuga uti Scovia ntabwo muri bubyumve kimwe. Yego, Scovia ashobora kuba yahise atanga prime cyangwa akabegera. Rutsiro yarabikoze, baranganije n'ibyo, ariko amanota Resport yari ikeneye ntabwo yayabonye. Nkuko bigaragara rero, wenda duhereye ku munsi wa 27 turavuga wose uko wagenze. Ku itariki 17 Musanze yaratsinzwe, itsindwa n'Amagaju, uburyo butavuzweho rimwe, uburyo na n'ubu ikirego cyatanzwe muri Ferwafa yuko habayeho ikintu cyo gufikisinga umukino, ku buryo hari amajwi ya team manager yagaragaye arimo guhamagara Gardien Musanze ubaze kwitsindisha. Biragaragara ko rero uyu mukino w'Amagaju hari habayeho fixing. Mu by'ukuri Marine yakurikiyeho yakira AS Kigali itsinda igitego kimwe ku busa. Gasogi United yari imaze igihe itsindwa idahagaze neza, itsinda Gorilla ibitego 2-1. Ku itariki 18 hari kwa gatandatu Gicumbi inyagira AS Muhanga 2-0. Teseri bitunguranye nko twabivugaga Rubavu itsinda APR ibitego 2-1. Hanyuma Mukura itsinda 1-0 Arimelek tubibutse ko ari ikipe yo muri Sudani ikomeye cyane, ariko Mukura irayitsinda. Kiyovu Sport itsindwa na Al Hilal ibitego 2-1. Ku itariki 19 Rutsiro inganya na Rayon Sports nko twabivugaga n'ubundi hariya i Rubavu busa ku busa. Polisi itsindwa na Bugesera igitego 1-0. Bituma shampiyona y'umupira w'amaguru cyiciro cya mbere n'ubundi Rwanda mukunda ikomeza gukomera. Ariko kandi nkuko twari turimo tubivuga, aya makipe abiri ya muri Sudani na makipe akomeye ko kugeza kuri uyu mwanya ayoboye shampiyona. Nk'ubu Al Hilal yoboye shampiyona n'amanota 58 kandi iracyafite ikirarane cy'umukino umwe. APR ifite amanota 52 ni ku mwanya wa kabiri. Arimelek ku manota 49 ari ku mwanya wa gatatu. Rayon Sports amanota 48 ku mwanya wa kane. Kiyovu Sport 42 ku mwanya wa gatanu. Mu by'ukuri Muhanga duhereye inyuma noneho Muhanga ifite 21 ni ya nyuma, yakurikirwa na Rutsiro 20, Teseri 25. Numva ko yahise izamuka imaze gutsinda APR. Amagaju 27, AS Kigali 28. Urumva ko amakipe arimo ashaka kujya mu cyiciro cya kabiri, arimo kugenda agaragaza imbaraga kandi arimo kugenda ashaka kumanuka. Akofise yuvuze ngo amakipe ashaka kujya mu cyiciro cya kabiri abaho. Nuvuga ngo iyo tuvuze icyiciro cya kabiri wewe ngo ashaka kujya
n'amakipe afite ibyago byo afite ibyago ariko nta nimwe ibishaka. Niyo mpamvu afite imbaraga urebye kuntu Etincelle ikamata igatsinda. Oya, ikintu cyagaragaye kuri uyu munsi wa 22 wa shampiyona, ikintu gikomeye cyagaragaye ni ugutungurwa kw'amakipe akomeye agatungurwa n'amakipe mato. Yombi ni amakipe ari mu makurusi. Amakipe manini ari muri kurusi y'igikombe, amakipe mato arimo ararwanira kutamanuka mu cyiciro cya kabiri. Gukura rero kwayo kwagiye kubamo gutungurana, aho amakipe mato rwose yagiye ihererana ibigugu akabiniguza. Mu by'ukuri ubu ngubu yarabikoze kandi biragaragara, ariko turebe noneho amahirwe y'igikombe ukuntu kimeze, igikombe cya shampiyona ukuntu gihagaze. Tubwire amahirwe y'igikombe, uze no kutubwira n'ibyago byo kumanuka uyu munsi bifitwe n'ahe makipe. Yego, amahirwe y'igikombe ku gikombe cya shampiyona ubu kuko tuvuga yo mu Rwanda cyane cyane, nubwo ikipe ya mbere yo mu Rwanda itatwara igikombe, ariko kandi izasohokera igihugu mu gihe kandi ikipe yo mu Rwanda nanone, kuko hariho Peace Cup nirangira hakaboneka ikipe ya mbere, niba APR yigize amahirwe yo gutwara ibikombe byose, iya kabiri muri shampiyona barabyemeje n'izahita isohokera igihugu ikurikiye APR. Mu by'ukuri ku gikombe nubwo twe tugihaye APR, reka turebe imibare uko itubwira. Imibare iratubwira ko APR ifite amanota 52, iyo Sport yikurikiye ifite 48. Ubwo harimo difference cyangwa se ikinyuranyo cy'amanota 8. Ni menshi. Amanota 8 rero imikino hafi 3. Amanota 8 rero turebe imikino isigaye kugira ngo APR ikomeze irinde kino gikombe. Ifite Mukura FC. Yego, Mukura yatsinze ari Mereki yo muri Sudani. Igitungurana nayo igitungurana. Ubwo ayo manota tuvuge ko yenda banganye cyangwa se banatsindwa. Ifite nanone kuzahura na Al Hilal nanone kandi iya mbere ku rutonde rwa shampiyona. Ubwo tuvuge ko yenda ayo manota 6 agiye, hagasigara ariko Rayon Sport ikaba yatsinze amanota yayo n'ubundi, ikaba yatsinze amakipe yayo bari kumwe bari bazahura, ariko amakipe nubwo bafite bazahura yadakomeye cyane. Noneho izahura na APR nanone kuri derby, harimo ubwo haba hasigaye mwabiri. Mu gihe Rayon Sport yabatsinze imikino yayo, bakazaba kuri APR hasiga amanota 2, nanone bya bisaba ko Rayon Sport yitsindira APR igikombe cyasohoka. Ngo ku manota 52 ya APR na 48 ya Rayon Sport, 48. Ubwo kuri iyo mikino 3 hakwiyongeraho amanota 9, agahita 53. Hanyuma muri 3 APR ifite igatsindwa yose, yitsinzwe yose, yasigana amanota 52. Iracyashoboka. Ariko ni imibare igoye. Ubwo Rayon Sport nyine turimo turabihanganisha, ariko tubabwira ngo ntibacike intege, igikombe kiracyahari. Kiracyari ku meza imbere yabo, niba takirwanira ngo bashaka amanota nyine yo kugitwara na kazi. Ariko nyine tunabwira ko igikombe batazagihabwa nk'impano, ahubwo bagomba kugiharanira. Buriya Rutsiro yabanagiyemo akantu ejo bundi kugira ngo ibereke yuko nta kwirara kandi nta kipe ntoya muri shampiyona. Mu by'ukuri rero amakipe afite ibyago byinshi byo kumanuka ni AS Muhanga ndetse na Rutsiro, ni haba hazamanuka 2, hamanuka 4 Etincelle n'Amagaju nabyo biri hafi aho ngaho. Murakoze cyane inshuti bakunzi b'Umushinga TV. Aya ni amakuru avugwa mu Rwanda muri shampiyona y'ikiciro cya mbere. Bise turabizi yuko abanyarwanda bakurikirana umupira mpuzamahanga, by'umwihariko shampiyona y'Ubwongereza nayigeze ahakomeye, kuko Arsenal yakomeje kurinda igikombe, ariko kigeze ubwo gishyushye. Uvuga ngo ibishyushye ntibihora mwitamo, biryoshye nako biryoshye bishyushye kandi ibishyushye nyine nabyo hari igihe wibaza niba ubicira kandi biryoshye cyangwa se ukabimira kandi ari umuriro ugahera mu rungabangabo. N'uburyo kintu gihari nuko bishyushye kandi biryoshye. Kuri Arsenal igikombe bari bagifite mu ntoki kuva batangira
bashiramwo amanota menshi hagati yabo na Man City, ariko ubu Arsenal ifite imikino myinshi kuri Man City, kuko Man City irabura umukino umwe. Ubu Arsenal ifite amanota 70 izigamye ibitego 37, Man City ifite amanota 37 izigamye ibitego 36. Biravuze ngo Man City nitsinda uyu mukino ifitanye na Palace izahita igira amanota 70, nitsinda ibitego 2-0 izahita ibona umwanya wa mbere. Abakunzi ba Arsenal batari nabake mu Rwanda, niba navuga ngo bajye ku mavi, niba navuga ngo bayifate iry'iburyo, ikigaragara cyo nuko Arsenal iracyari muri kuruse y'igikombe, ariko bigeze mu mahina. Mu by'ukuri bigeze mu mahina, ariko abakunzi ba Arsenal dukomeze dufate iry'iburyo, ishobora kuzabikora cyangwa se Palace ntitsindwe na Man City, ku buryo Arsenal yakomeza ku mwanya wa mbere. Twari twavuze dukomoza kuri Peace Cup, ntabwo twari twavuze ukuntu ubu bihagaze. Peace Cup muri kimwe cya kabiri uyu munsi yatangiye, aho APR yakinnye na Etincelle yari yarigarikiye iriya, ariko nubwo bongeye bakahakinira, ariko APR yatsinze ibitego 3-1. noneho muri Peace Cup yihimuye ku buryo muri roturu bongeye gukina umukino wo kwishyura, APR urumva ko ifite impamba y'ibitego 2, kandi Rayon Sport nayo ejo izakina na Gorilla saa 12 muri round ya mbere, kuko bari muri kimwe cya kabiri. Rero bakina round ya mbere, bazagera ubwo kwishyura bizaba mu kwa gatanu, nibwo tuzamenya ikipe zizajya ku mukino wa mbere. Twari tugarutse gato mu makuru avuga mu Rwanda mu gikombe cy'amahoro, aho twiteze kubona amakipe azahangana ku mukino wa nyuma. Ubwo tuzabimenya neza nyuma y'umukino uzahuza Rayon Sport na Gorilla. Yego bwana ndamukunda. Tugarutse rero tugana ku musozo, twashimira abadukurikiye, kandi tubizeza ko dukomeza kubakurikiranira ibivugwa mu mupira w'amaguru, haba shampiyona yo mu cyiciro cya mbere mu mupira w'amaguru mu Rwanda, ndetse na shampiyona y'Ubwongereza igeze ahakomeye, aho Man City ihanganye bikomeye na Arsenal yahabwaga amahirwe menshi yo kwegukana kino gikombe cya shampiyona y'Ubwongereza. Yego bwana ndamukunda. Reka tugushimire nyakwa Vincent. Murakoze cyane. Nakagaruka. Mm.